Sawa, ubwo nzakugeraho hakiri kare rwose. Ni mu bitotsi. Wumva. Ni uko utanywa inzoga mba nkuciye icupa. Bro, ubundi ko mbona uri uryamye umunsi wose, byagenze bite? Naranamwikundiye, nabonaga ari ikibogari. Ariko bwanakeye si umumama. Urugo rwa jyenyine, wowe ntabwo ubibona. Ese mama, waretse tukajyana? Urabona iki gihungura, urabona ko urumenesheje ibintu byanjye. Toragura ndangara se, warebaga neza we niba utarangaye. Toragura nkufashe si biki? Toragura, untesheje ubwo ngubwo igihe cyose nari mfite. Tora vuba vuba nigendere. Toragura mukubita urundi rushyi. Mujye mugenda mureba neza cyangwa mubyihorere. Ese wowe warebaga koko? Ntareba se, wabonaga ndi impumyi se? Kuki utambonye niba warebaga? Wowe se warebagaye? Mpereza, mpereza. Mama, umeze ute? Mwana wa, ni sawa. Yego. Mbanze mutegurize. Tegurane n'agashyize hariya ugashyira. Muri mudukize. Cana rindi mu bintu by'akazi, mwana wawe. Mama, nari kubisaba rwose. Agahushya? Bashaka kujya he? Manje kureza inshuti yanjye. Iyihe nshuti yawe? Umusubizo wa mukobwa se uherutse hano kuza kunsura. Uyu munsi rero twari twavuga yuko ndi bujye kumwishyura. Ntabwo rero uri burya, ntabwo bikunda. Mama wabinteguje, ntabwo ubuse njye nasigara hano njyenyine? None se mama, hari abo uri bujye ku kazi? Ntabwo ndi bujye, ariko se urabona nasigara hano njyewe mu rugo njyenyine? Mama, uzi ko nari namubwiye uyu munsi. Uyu munsi ese ko ndi bubabe, birakubabaje se? Mama, ariko ubu uzi kubeshya umuntu, njye si ubwo ko atambeshya. Ntacyo, ngaho genda umusure, ariko iminota 30, uri kumva? Iminota 30 yonyine aba ariyo umarayo, uhita utebuka. Urabona ko ndi mu rugo njyenyine, irungu riba ryanyishe, mwayirukanye umwana wawe. Utebuke. Mama, urakoze. Utebuke Ntabwo rwose. ntinda. Utebuke. Mana we, wa muhungu nakubise urushyi, ukuntu yari n'umwana mwiza, yamfashije no kubitoragura aca bugufi, ariko nisanze namukubise urushyi, nari mfite umujinya. Mwana yanjye, sinjye uzarota mbonye nambaze, ariko nzi mushiki we, nzaruka nzimwatse musabe imbabazi. Naranamwikundiye, nabonaga ari ikibogari. Ewe, hariya narahubutse cyane pe, ariko nimbona nambaze nzaca bugufi musabe imbabazi, ningira Imana zambabarira. Mana yanjye we, uratabara ko mana yanjye. Mana, nubwo wagiye usubiza ibibazo byinshi, ariko ubu ngubu mfite ibibazo bya musaza wanjye. Musaza wanjye sinzi ikibazo asigaye afite pe. Uyu yabaye iki? Nsigaye nteka ibiryo ntarye, nateka icyayi ntakinywe, ahora aryamye buri munsi, nta kintu na kimwe akibasha gukora. Niba afite ikihe kibazo? Kandi narakimubajije yanga kumbwira. Mana yanjye, ngiye mba numva mpangayikishije cyane. Ubu se koko afite ikihe kibazo? Rero naramubajije ngo afite ikihe kibazo, arangije arambwira ngo ntacyo. Nambwira nabi, aranshibura. Ese ubu ngubu nzabigenze ntira? Ibyifuzo ngiye kujyana imbere y'Imana n'iki ngiki kirimo. Ejo ninsubira kujya gusenga. Nzasengera musaza wanjye menye ikibazo afite. Ndangije gutoranya bino bishyimbo kandi kubibika, ariko ubu ngubu bisigaye no kuzajya gusengera musaza. Ego ko mukobwa uraho meze neza, amakuru uzi? Ni meza. Ndakubona, karibu mu nzu. Cyangwa na pe nari mukumbuye, ariko wabaye inzobe mukuru. Ni amavuta nyine. Usigaye witukuza? Oya, ni amavuta asanzwe. Umeze uteze? Sha meze neza. Amakuru se ubwo? Wifunze? Sha nabirenze, ariko uri kubona kera. Yumva kuva kera twigana ibintu byo kwifunga ni ibintu byawe. None se amakuru ubwo? Amakuru ni meza, nanjye nyine meze neza. Sha mba nagukumbuye iyo ndi mu rugo, ukuntu nicara nkagukumbuye, se uri kumwe twambaye ibintu bisa. Nanjye byanyobeye aho wagira ngo twari twabivuganye. Oya pe. Ehe, meze neza ariko. Meze neza. Sha nyine nanjye meze neza nawe. Sha nyine nari ngukeneye, mfite amakuru. Kagira inkuru rero icyo bakundi. Inkuru zanjye ni Inkuru zawe ntizijya zishira. Ntabwo zijya zishira. Ni ibibazo. Gute se ari ibibazo kandi ari inkuru zishimishije? Suzi kurengera umujinya. Ejo nahuye n'umutipe mu muhanda. Nuko rero nari mvuye guhaha nyine nibereye muri kuteri ndi kugenda nimvira akaririmbo, arankoma kamera irazamuka mukubita urushyi. Ese ubwo kubera icyo wamukubise? Naramukubise ndanamubabuza, ariko rero umwana mwiza ko yamfashe gutera ibyo birayi n'inyanya narimennye. Ubu ukuntu abasore b'iki gihe baba bigize amabogari, we yaremeye aca bugufi ansaba imbabazi turabitora, ariko nyine waramukubise kandi. Naramukubise sinzi ko nawe witwaye nabi uri ukwiye wenda kandi ugasanga ari wowe wari uri no mu bikosi. Ntabwo ari njye, ni wowe wangonze, ariko ntabwo byari ngombwa ngo mpite mukubita. Sha nyine no kumusaba imbabazi uramuzi? Nta nyine muzi gutyo, ariko nzi mushiki we nshaka kwaka namba ye nkajya muvugisha basi nkamusaba imbabazi, naranamwikunze. Kagira inkuru rero wakunze. Naramukunze ubwo se ngisinzira. Ndaramutekereza ko nakubikura mukubise. Wanyereka umuntu ukunda ukuntu asa. Ni bogari, ni mwiza. Ikibazo nyine ni icyo cy'urwo rushyi namuhaye. Ariko azabyumva. None se wameze ute? Sha mbigenze. Mama wawe usameze ute? Sha mu rugo turaho nyine tu. Okay. Nishimye ko nanjye nkakubona. Yego. Gusa nyine igihe njya nkukumbura. Nkwakiriza iki se nta nubwo wambwiye? Amazi basi ndumva ariyo nabasha. Amazi? Niyo nshaka, niyo ndi kunywa muri ino minsi. Wahagiye? Cyane. Ke, kajya kukuzanira winywere. Ntaribi. Cyane aho ubundi urakeye. Ndabirenze mba. Urakeye ni ukuri. Bya bindi byanjye nirirwa mfundikanya. Ngiye ko bwacya. Ntabwo ari ugupfundikanya, ni ibintu biba bikurimo. Ko nari mfite n'icyaka ariko. Yego. Uje n'amaguru se? Oya, natize akamoto. Wagira ngo hagiye umuntu uje n'amaguru. Ngaha nyine nk'umbwiye nawe izo sitori wari umfitiye rwose buriya. Sha izanjye zo ni ndende. Sha byibyo birababaje. Ni ibiki? Sha ibyanjye birababaje ibintu byambayeho. Ni ibiki se? Ko ndebukeye. Nose guke n'ibibazo bihurira hehe? Ngambwiye ibibazo se mwese ko biba Sha nyine tu nagize ikibazo. Ejo bundi nagiye gusura umusore nyine dukundana. Birangira nyine turyamanye rero hashize nk'amezi nk'abiri ndakeka ko nshobora kuba ntwite. Reka reka. Mwaryamaniye hose? Sha byihorere. Tutakoresheje agakingirizo. Ubwenge se bwari buhari? Ntabwo utekereza n'indwara ziriho muri iyi minsi? Ubwenge se twari tubufite. Birangira utwite? Ndakeka amezi abiri yose nta mihango mbona. Ko nzi ko ufite mu maboko aze se ubuzima. Mba nanjye nicyo kintu ndi kwibaza. Azakwica. Ibibazo. Dore se iyo ubanza ukajya kwa muganga ukareba ko utwite kuri se. Amezi abiri urumva nyikishidikanya. Noneho n'ibintu byose bisigaye binokeye nirirwa nduka. Niyo mpamvu bunyatse amazi. Niyo Nzi mpamvu ko nyine wakundaga mubyo amata ko bikomeye. yego, kubwo se ubwo urumva nari gucikwa. Yewe we. Sha nyine ni ibibazo tu. Sinzi Mva rero. mu bazakwica. Mva byihorere. Ubwo nakugiriye inama. Sha nyine numvaga basi nshaka nk'umuntu nabibwira basi akamenya ko kugeza ubu ngubu nta muntu n'umwe ubizi. Mama nyine tuyirirwa nkeka nk'iyo asanze nduka navuga ngo ni malariya, ngo ni imihango iri kungwa nabi. Ko witwaye nabi. Sha sinabagira. Natwe Nanjye nanjye byarancitse. Uwo muntu se wagutenda basi yarayemeye. Nyabya noneho ngo shawe byonyibutse. Sinayamusubije. Ambwiye ngo nshobora kuba n'uwitima. Ibintu nabwiye birababaje. Reka. Ni ukuri. Yakubwiye ngo Ntabwo ari wenyine utera inda. Ngo n'ahandi ntatera inda. Niyo mvugo y'abahungu b'iki gihe ndumva ubabaje. Sha nyine utuntu uko byagenze. Inama nakugira rero ni iyo kubibwira mama wawe hakiri kare. Ubwo mama natinyuka gute mubwira ngo umukobwa we Aline aratwite ubwo kuko Nawe si urumva izajya he? kugira. Urumva iyo nda izajya he? Sinakugira inama yo kwikuraho kuko ntabwo wakora icyaha cy'ubusambanyi ngo urenzeho no kwica umwana. Uzihangane ubibyare ahubwo ushakishe imibereho y'ukuntu umwana azabaho. Ubwo muhungu nyine byararangiye. Sha biragoye. Nzabikubwiriye mama wawe se. Yego kumana noneho yanyica. Gusa wahera hehe? Basuza ase nanone nsuye nayimubwira nawe uhari yanyica noneho. Nawe ngira inama rwose ngeneye ko ungira inama nicyo cyanzanye. Gusa nakugiriye inama. Nyine tuyishake. Ko abahungu ari abana babi. Ufite perimi itwara inda ibaze ngaho. Kure yambwiye. Ariko urundi urayifite. Na se yarakubeshyeye. Wagiye. Ndumva uyifite kuko ni nyine warayizanye. Ushobora byihorera ariko ni ibyago byangwiriye. Ntabwo ari ibyago. Ni Wari ibyago. kwirinda. Sinitondaga se ni ibyago. Nyine nkubwiye ko yitora ifoto kandi nayo igezeho baziranyeganyega ariko si ibyago. Kandi ni ibyago nawe byakubaho. Wimbwira gutyo. Aya, hari uburyo bwinshi bwari kugufasha. Aha niherekeza nitahire. Yego mwana wihangane. Utahe nyine ariko gusa. Muri ino minsi ndi kubasha amazi yonyine. Ubwo se ntabwo yaruka. Niyo numva nshaka. Ubwo sinzi ukuntu mama wawe azabimenya n'uburyo umuryango uzabyifatamo. Gusa warahemutse. So niherekereza nitahire. Ngo werekeze utahe nyine wihangane. Nanjye ndumva nta kintu nakubwira. Yo, mama Jessica. Bravo mama ari. Amakuru y'iminsi. Umva ni meza, ni karibu. Ni karibu. Ni karibu rwose. Twari tugukumbuye. Umva ni karibu uzanadufashe ishakoshi ariko. Ehaha. Nagize ngo naguze umukeka wawe. Aya ngwino ni karibu. Amakuru y'iminsi. Umva turaho. Ego ko. Mana ushobora warabyibushye. Cyane nkawe mugore. Yego ko jyewe se shahu urabona byaranze. Byandishe se ahubwo. Urugo rwanjye nyine wowe ntabwo ubibona. Aya, musaza wanjye yamaze kugenda ahubwo ngira ngo ubone undi muntu. Shano kuri ntawe urugo rwanjye nyine njye n'umukobwa wanjye irungu riba ryaratwishe usigaye usa neza ni ukuri. Cyane nkawe musaza wanjye azakuyoberwa nasi. Ese we mva nanakuvugishije amagambo menshi. Nkuzanira agaki ko kunywa. Ni agafanta. Reka mbanze mpamagare umukobwa wanjye abanze aza gusuhuza. Aline! Aline! Umukobwa arihera. Bararyamye. Umukobwa arihera. Aline! Aline! Karame mama. Ah, ngwino usuhuze umushyitsi wari ukumbuye rwose icyo nzi cyo ndabizi. Umukobwa wanjye ubu yaranakuze. Umva tebuka. Nabanguke nanjye nayimukumbuye. Tebuka ariko uri mu biki koko? Mama nari gutegura icyumba reka nze. Umva ngwino usuhuze umushyitsi. Umva Nababuke di. Akana kanjye umva uraje uramuyoberwa. Muheruka se ryari sha? Umva kabaye keza, ego kukarabyibushye. Ndabyumva yabaye inkumi. Umva ku ishuri kariga karatsinda, ego uraje uramuyoberwa. Aho se musaza wanjye muheruka kuvuga? Yewe sha twavuganye mu minsi yashize nawe ngo azaza mu kwezi gutaha. Umva ubu turamwiteguye, ibyishimo ni byose. Ariko nanjye mu minsi yashize naramuvugishije. Mwaravuganye? Twaravuganye. Ejo bundi nanjye yarampamagaye, ego umva ubu ngubu naza. Azaze turamukumbuye cyane. Naza ntabwo wizumva ubu nsigaye ndaramurota buri munsi buri munsi. Use agakobwa ko katinze ntabwo kari buze urukumbuzi rwa nyirayo. Umva reka banguke di. Mbese ni anti. Ego mwana. Ngaho mwana wawe. Kumva nabaye igikumira. Ego mwana, papa nazize kwirirwa. Ntabwo yanyoye. Amakuru se? Ni sawa. Mbona wabaye igikumira. Umwana wanjye yarakuze, urabona ukuntu asigaye angana. Inzobe. Ego kumva umwana wanjye yaratukuye, njye nibaza ibintu asigaye yisiga byaranyobeye. Anti kudaye kudusura se. Jewe. Mbese mama wawe njye namuherukaga ryari? Ko n'ubu nanjye sinzi ukuntu namutekereje. Mvuga muvugana kuri phone ubwo nibazaga njye ukuntu udaheruka kudusura. Ariko nawe waramize. Oya njye ntabwo ari ukubanga. Mama se niwe wagumyaga bushya? Mama mubwira kubasura akabyanga. Umva nuko mba ndi mu rugo njye nanga ko nsiga njyenyine. Umva mwana wa ariko twarondogoye, genda uzana. Twakiriza iki se? Tuzana agafata k'umushyitsi. Ubu ngubu nanjye Jessica aramiriye nabi. Utuzana. Wasubwiye umuzana. Umuzana se agasego ninde wari gusigarana umwana wawe? Ko disi wamuganye. Ariko namubwiye ko tuzagarukana. Ariko na umva nanjye umugabo wanjye agiye kuza, tuzaza tubasure tubasure. Nanjye umukobwa wanjye yabyibushye, ngiye byarantunguye. Yaryaga asigaye umva yarabyibushye, amata yageririye inzobe. Umuntu agiye yitama inzobe cyane. Nanjye mba ndeba ari inzobe, ntabwo ari amavuta maze yahinduye. Ushobora kuba ari amavuta kuko amavuta yisigaga ntabwo akiyisiga. Yesu ujya umuganiriza ko abana b'iyi minsi nazi. Abana bo muri iyi minsi nanjye sinzi kumva amariko. Natinze. Ngapfundura wakira umushyitsi mwana wawe. Sinzi ko ari ubuhoro kabisa mu rugo. Sha mwana. Urekeye aho. Mwana wanjye yabaye inzobe ego. Karibu. Urakoze. Akira soma akira. Mwese Jessica beza. Jessica siko naje arimo kurira ngo aragukumbuye. Sha nanjye mubwiye ko mukumbuye ko mama amagaho sha nzabasura. Ndamubwira. Buriya ninaha turasubira. Nari. Uramutse ubona nzobe n'ubu. Sha mwana wanjye nanjye mbona muri iyi minsi arabyibushye sinzi. Uzajya umubaza umuganiriza abana b'iyi minsi ntiwabamenya. Ariko nanjye maze iminsi mukeka ariko nta kintu na kimwe ajya ambwira. Turaganira nkamuvugisha ko nta kintu yambwira. Nanjye mba ndeba ejo bundi mperutse kumufata yifashe mu mugongo arimo kuruka. Arambwira ngo wumva agiye kurwara malariya. Ntabwo yabyitayeho. Reka malariya se bitangira aruka. Abana b'iyi minsi ntabwo bazi. Uzamwicaze umuganirize akubwire ikintu kimutera kuruka. Nese malariya wamujyanye kwa muganga akubwira njyewe namuhaye tumwe naramira mbona birarangiye. Reka abana b'iyi minsi ntabwo bazi. Ugomba kumujyana ukamureba ukasuzuma ko ataba atwite kuko iriya nzobe nta mubyibuho ntabwo byaba ari amahoro. Yaba atwite se yakwica. Musaza wanjye yakwica. Sigaho yaba atwite. Reba yagusigiye umwana agasanga amufite n'undi akamumuzukuru. Yesu we byaba ari byo. Reka gira ujyane umwana kwa muganga urebe birasa amahoro. Byaba ari byo nabigirana. Nese iriya nzobe ije mu minsi ingahe? Hashize iminsi ntabwo ari myinshi cyane. Maze iminsi mubona nkabona ntiyishimye, yateka nkabona yahunze none kandi umwana wanjye yakundaga ibiryo. Ntabwo biri amahoro. Uzagira utangira hakiri kare tumenye uko tuzifata. Umva byihorere aramutse atwite namwica. Ntabwo yankera. Wamutwara iki se? Ntabwo yankera. Umuziranenge niwe se wamubwiye. Ibaze umugabo wanjye asanze umwana wanjye atwite. Wanjye agira amahane azakwica. Reba ukuntu agusigiye uwo mwana arakunaniye. Atwaye inda azakubaza ukuntu ayitwaye umwanya cyo avuye mu rugo. Bindekere.